hariya ujya agahinduka n'uwari kuzahinduka ariko ntago ari hariya umuntu ahindukira akakanya ibitekerezo byanjye bibintu ntago nyibyemera uko abanyarwanda barababe bihagije akakanya nago bagikeneye umuntu bababaza turirimba ikintu cyaje kumbaho niki nacimishe aho twahuriye tukaririmba na cyankagira amahirwe yo kuririmbira nawe kuri stage ntago byari byiza na nyuma yaho ariko ntago bari byiza cyane na nyuma sinakongera kumuboneraho ariko nange rero ngo baby kucyubunyi giraho Maria kanico na yo kurari mihana ndagusaba akazi ukankatira kandi yoroka ikimoma akagusabyo kamuha izina ry'Imana nje sinjya mbesha sukubereriye aboro cyane none rero reka nkubwire wenda we ntitwari tuziranye sinigeze nana kwa kubufasha aka kanya ari abantu bampamagaye nari narigeze kwa kubufasha mu myaka ibiri ishize ngo ntera pirera manega nka roba na kipa nkashyira umupira mwiza abafana bapfanda bahorenitse ko nibyo mora mbaho ubutamu ndi Zinedine Zidane Bageja ni 10 to 10 TV R&B na jaja umukamezi wakamejeje udasimburwa ubizi kandi ubishoboye kumashusho meza abagezaho ndabizi ko mubikunda kandi mubimushimira turi inyarutarama kuri Quiet Haven Hotel inyarutarama OG yola Puzzle OG yo bemeze gute bintu ne rondo umvishe ibintu ni rondo bivuze iki ni umutekano rese so batucukira ni rondo karisano hose ayize gato ibintu ni ijoro oya ibintu byose ni rondo ni isko ni cake ahantu hose hose nkubeshye umeze fresh shaye bana mfunze bukwasi nkomeye bwuma umwaka twawutangiye neza kwezi kwa mbere kuri hiritse nawe kwezi kwa mbere kuri hiritse cyangwa kwezi kwa mbere kabisa kurasa nk'ukwihiritse subizwe ko nakubwiye ko uyu mwaka ari uw'akazi na kalendari mfite njye nta bintu bya mutarama gashya nare kugera mu kubaza na meza amazi na yageneye akazi nanditse uha akazi kwa mbere akazi kwa kabiri nuko uyu mwaka ni uw'akazi sinakubwiye ko bano bantu bibazo bahuye nabyo ari uko Imana ibaneje naraje Agwe njya mbeshye. Musaza bimeze fresh ndabona wambaye Dior kwa kundi. Aka Air Force fresh sana. Ewana. Kasino noho akaba kita ngo. Jaja se akabonye. Kari ubwa mbere nkabonye. Jaja banza atakabonye. Niko. Jaja bakabonye. Agwe njya nkunda bimwe by'aba bana b'iki gihe. Bamamangaze. Bajyana n'ibintu ngo bigezwe twe twiyambara utuntu twacya ni timba ni cortezaria ni ibintu by'utu ya force nk'uko mbona ndabona n'umukuru rwose ufite rabize ewana fresh sound tugwaye kazi kuri 10 to 10 TV shamirisi kabisa rayo nari maze iminsi numva chaka kwicara hano hano ikaze rero thank you akazi bite shaka ibintu ari umutekano ibintu ni wane ibintu ngo by'umuteka ibintu ni rondo ibintu ni rondo kazi kandi ndaneza ngo nimenyereye nyo gwa ati ibintu ni wane uyu mundo mu France ne waciye umugani no munyarwanda no mwongereza ati joro tangare vraiment no kuvuga ngo rero ibintu ni wane ngo afite nyuma ukatirwa life continue rero ubwo no kuvuga ngo nange suye tubyumva uyu mwaka nakazi no gukora pack yego pack onde bari abana bagahura n'ibibazo subiza ngo nagarutse bushya mu ruganda ndabikora kugera wakanda nubwo mu byumva na gahinda ndabizi ko muzabikunda kubitugumetse imbunda gushimutinjana niyo gahunda ibebi yawe inyemera kubi ivi wawe nzaniye rikere paso mu gikoni bitch mvi imbere udashya mfite speed mu maguru yanjye kuko nakingiwe imbaza mbasa mayibobo ku ibaraza niga mwinjyana nazisubije ku idaraza rasa mbanga ibebi joro n'amanywa ndi Kigali nazitaye butamwa polisi be nazijeri ni gatita Brighton tayi soko mpora na fiza ncurangira soro twandika mu makahinduka nka bible minsi mike tuba twembeye psycho ngaruka gukamera imihanda nka fizo cyurira imanga nka chick norris muracyari hasi nka baby police iyo mirongo yanyu zvana bwangu munage mondiz ni ukuvuga ngo rero uyu mwaka nyine nawe urabizi urabibonye kwa gatanu ibushize nashyize hanze comeka na bulldog na yesamu ndaje mba kubita na video yihurizo ubundi ibintu bibashe kugenda wane yego wakira ute gukorana indirimbo na bulldog umwe mu baraperi bakomeye cyane abayita tough gang yabanye na Jay Polly
yabanye na Fireman yabanye na P-Flat ya na muntu nta muntu utazi ko bari abagabo ko bari batanu ya Rest in Peace kumusaza Jay nta muntu utazi ko bari abagabo ko ari batanu ari aba legend mu muziki nyarwanda cyane mu njyana ya hip hop njyewe ewana sinanashidikanya ko aka kanya kuba dufite abaraperi benshi dufite abapeti benshi bari kuzamuka ubabajije bashobora kukubwira ko babikunze kubera bari abajama rero bari abajama ni respect gura nawe muri recording room nabonaga ari ibintu bihamba ariko nsanga ko kuba ari abagabo ni nababi umuhungu twagiye kwa tracks layer aza yumva beat amasegonda make afataga telefone hanyuma iminota itanu yasamaze ngo harya babitata ngo ni baby wawe bamwita gutonde turirimba ati ni time ntabwo ubwo ni time Brighton ati aba binaze mahita abwira Slayer ati twagiye ewana yakubise rimwe ndavuga ati uyu muntu ubu ntiyanciye amazi nyine bimwe n'iki byo kuvuga underground ariko yakubise punchline ahita mbona aba ori aba ari abagabo ni babi cyane nabi expert muri aka kazi bakora ntago ari abiga ewana ndabyishimira cyane ya kandi nyine ngenda nanabona n'ubu feedback bwa fresh yego urumva gukorana nk'uri ya musaza bari ibintu birenze nyine wabyakira ute wowe byumva muri studio uravuga uti dogi yaraje yumva beat kwa tracks layer ni umuntu bamenyeranye nabagiye ko indirimbo nyinshi zabo zitandukanye ewana punchline kwa kundi kwa dogi ya hip hop really hard ewana nyine uraho ngaho wabonaga ari ibiki urumva kwanza mbere na mbere kubona ko yemeye akemera akaza nyine kumpa collab bwa bibyene respect nayo namaze kuyimuha kandi none nsanzwe nanayimu ko none ukongera kwibona nawe ndi muri recording room naravugaga ati byari byose namara kuri codinga nshobora kuba igitero cyanye ndi bugesebe nkagisubiramo ariko ikintu cyanshimishije nuko nawe ubwe yumva mbere yo kuri codinga burya star ni uri codinga nyuma kwiburya yanaje agasanga ibintu abikoze nabi inshuro nyinshi kuri aba bantu bakora akazi bazi babe expert mu kazi bafitemo experience ashobora no kumva ni waba bamuhaye umufungo akawugusubiza akavuga ati oya iboro yanyicira izina bura no kuba producer niko bimeze umu producer ishobora kuzuka mu mufungo wose akeneye ariko yakumva uburyo wagiye muri beat cyangwa se uburyo punchline zawe bimeze nibi muryo yahera kumva bishobora gusubiza hasi izina rye buri cyaka kubwira ati nta jingo yajye nzasubizamo cyangwa nzashyiramo cyangwa se nibo wumva ukeneye jingo urajya gukorera ahandi rero uriya mugabo ikintu nanjye ikintu cya motive nibura guhura nawe byaramotive kuko nawe ubwe yari yashimye ibyo namaze gukora ari nabwo nawe atafata icyemezo cyo kurunda muri punchline rangije indirimbo isohotse rekona feedback azimeze gute feedback ni fresh brother iyi mihanda urayishobora iyi mihanda ndabona ndi kurwana nayo ariko nubundi urabona njyewe njya nkunda kuvuga ko ari ntagushobora gushinga boutique gusa ngo ujye ukopa sibyo yego warashoye nawe ubukeneye incomes yego rero bivuze ngo nanjye ntago nzongera gushora boutique ikopa gusa kuvuga ngo rero iyo nza kubona ko bitazakunda cyangwa abona feedback ari mbubu mbana nifata icyemezo na nubwo mba niriwe mfata gahuma nza kukureba n'ose ubwo nari kuba nshaka gutwika iki ariko ahantu hatokombe niyo mpamvu wambwiye ngo mfata gahuma ukabona nje na kizimyamwoto yego kuko ahantu nsigaye ngera sigara atukombe subize batazagira ngo yego mfite ibibazo byinshi mu mutwe no ku gapapuro ni byinshi cyane raza kwihangana tuganire ubushize hari ugaragana jealous ni mugenzi wacu abatubwiye ko hari icyizere umusaza Jay yarakubonyemo kino maze gukorana na dogi hari indirimbo yawe wasohoye kiriya cyizere umusaza yakubonagamo haba mu kwandika haba punchline haba ndetse no kuririmba flow ku flowinga abatubwiye ko mwagamikumwe kwa fizi gucanga na gitari uyu munsi bimeze gute bihagaze gute kuko urumva umaze guhana na Bulldog barabanye tracks layer barakoranye iyi mihanda umaze kubona ukuntu bien style wikoze indi imwe ebyiri eshatu bameze flash urabona bihagaze gute muri rusange aka kanya urumva neba uriya mupapa naramwemeraga cyane nkabana namemera nk'umuri gen yagiye nkunda kuvuga ijambo rivuga ngo nifuje twari twayigeze guhura kuri stage ndi kumwe musinga ariko nonone narifuje kuzahura kuri stage nawe turirimba ikintu cyaje kumbaho ni kinacimishe aho twahuriye tukaririmbana cyangwa agira amahirwe yo kuririmbana nawe kuri stage ntago byari byiza na nyuma yaho ariko ntago bari byiza cyane na nyuma sinakongera kumuboneraho ariko nanjye rero mu rwego rwo guha agaciro cya kintu yari yambonyemo
nanje niyo mpamvu bakakanya ndi gukora cyane niyo mpamvu ubona yo ndi gukora ibintu biri hadiko eh cyane ko niyo mpamvu ndi gutegura iriya yipi nakubwiye nandikiye hariya akaba ariho niyo nayo naravuze indirimbo n'ubundi yari yaranyemereye ko tuzakorana ya muri make rero nkavuga mu rwego rwo kumaha agaciro yego gomba gukora uriya muzigo famiye yabinyemera twaganira nkaba nafata n'undi mu rwego rw'uko ari yaranyemereye ko tuzayikorana afata verse ya gatatu nkaba nafata ama speech yagiye avugira ku ma radio ku ma televiziyo ku ma stage then akagenda bayakata ayo ma speech bakagenda bashyira akaba muri make nka verse ya gatatu mu rwego rwo kumaha agaciro no kuvuga rero uretse nibyo nange ubu ndi gukora cyane ko nayo mba numva mana izamfashe nibura izantiza ubuzima ko intije ubuzima nage sinazabura ukuntu nebura mfata n'umwana nkamugara ara mugorera bomba mwana ako pazo yola ko sound ari low key nshaka verse especially verse ya Jay wakunze cyangwa yaba tough gang wakunze sinzi nimba hari iri hafi nago nshaki yawe ko ari nyinshi naribi naza kuyishiramo rabyumva none tuganire kuko harutuntu twinshi byumva turibyenda tugaruka ariko tubanze n'ubundi tugaruke muri mood ya kera ndumva ari indirimbo ya Tough Gang twa ngo na Soni bagira Jay arabiranye Jay asozaranye ati barahungira yuko bangaruye muri mood ya kera cyangwa muri verse za kera nago nyiruka lyrics neza yo kugira ngo abantu barayizi bari bamugaruyemo twagiye rero ana rero kubera bari nyinshi sinshobora kuzivanga nari wabivanga wo bivanga nyine bibe byiza to ipfa kuba ari verse ya Jay cyangwa ya Tough Gang cyangwa yabandi baraperi ba kera it's fine na kibazo kugira ngo birabigore babyoroshye ibuka neza Allahu reka mba mufashe ahayinga 90 agacuka tareri wacu nibwo mama yibarutse ubuheta gakobwa keza habaye ikirori nasubirwa henshi n'abavandimwe bataramye data yicinye cyaramwenyurira mwawe amataji yagira nabi njya ni ukiyoshusho nkababara nkibeta mu cyumba udahari waho bagiye kana mbese nago byabaye byinshi Nagirango uze muri muzi tuganire yabaye byinshi ariko ndahari tu ngo tuganire uri muri muzi bimele fresh so mu minsi yashize nabonye Sky 2 mwakoranye ikiganiro nyuma yaho Sky 2 abakozi bukwe yaranoye yagize ate Sky 2 yaranoye kunda no kugira ngo bishuze hagaragara imbere ya itangaza makuru abantu mu gatanda sike none oya ni kugisoza ariko yarambukaga gato yani ni kakanyanja kadutandukanye yajyaga kambuka burani mubi cyane nawe none se abantu kugisubwo ni Sky 2 hari papa cyangwa no mu gatsata ndi wundi mu gatsata ndi ndagira ngo buri kimomo ki kimomo gatsata ifite abastar Brustoni possible emwani badox pasi badox aracyabaho wan umuraperi badox aracyari cyane bazaritse nka mukozanira umusaza badox aracyabaho yenza mukozanira aho zimeze gute badox ni fresh ko yanambiye ko agiye gusubira muri game kabisa naho possible nabonye asigaye Possible bari kumwe ngo na big team ariko na warakora kuko na wa muzigo nakubwiye na papa cyangwa ni uri gushyiramo chorus ni washyizemo chorus kabisa yego Sky tu rero abayanoye nkuko aranoye ravuga ati bibi bimwe tubishyira hagaragara sanziriya macho rega ni byiza buri muntu wese burya nagize ubwenge acyahera akagitereka mu rugo abaraperi mwakora ubukwe se byakunda birakunda cyane reba grief uhagaze kuri dio reba ka kantu kakore ngo ufite mu muti rebe la ibano fit ni hedikota ni kuri hedikota yumva rebe ku kuboko rebe mu gatuza sinzi wenda no mu rugo hari ukundi ku wenda bi design nze nago mbizi tu nabyumva batazagira ngo bundi kwa Sky 2 cyangwa nawe urabona ko namiyaga yashyiramo naki Sky 2 nagajya tuzuriya muhungu kabisa ngenda mukunda mana arakora
amwanya wo kuryama ajya abona njye ari nk'igihe anshata ngo masaha 9 z'ijoro abwata umuhungu akambwira ati se ibi biganiro dukora tuzabyirebera niyo mpamvu ndyamize se ari umuhungu ni umunyakazi ndamwemera cyane arakora wakiturire kuba yararongoye mu mvugo isanzwe tumenyereye sky 2 nyene sinzi wenda ntago navuga ko mbajije nabi ariko nanone numva ko atari bwo buryo hago ari kumbaza ngo skayitungo wakirite kuba yararongoye skayite yarasanzwe arongora ahubwo ari kumbaza ngo wakirite skayite kuba yarashyize amago yaravusha ati ibi bintu reka mbyishyirire wanje ehe igiye nkenereye nkibone cyabagiye cyangwa kidaye igitoki kiraryo cyaba kirimo ubunyobwa kirimo ibishyimba ari cyawe buryo kiraho umunsi mu nyine wabyacyute kwa skayite yagiye mu byakire neza kuko bira bintu ubundi iyo nganye ndu mu papa iyo wagiye mu mategeko abari inshingano nyinshi kugaragara ibintu bibiri tuzajya dutandukanye mbwe ngo uri umupapa simbyumva neza ahubwo ujye umbwira wenda ngo ndi umugabo papa bose ntago ari abagabo n'abagabo bose ari abapapa okay ndi umugabo reka twese iyo mvugo ehe urabizi kuba umugabo ukajya mu mategeko urabyumva ukamanika ukuboko ugafata ku idrapo si ibintu byoroshye hari abari bazi ko sky 2 buriya bukwe bwari imikino iyo hari abantu bari bazi ko ari kagatwiko uh-huh. Ariko rero karagatwiko ko karaninjiza karagatwiko raga akoze gufata icyemezo nka kiriye buri haroke ni we uvuga ngo nyine ngo menya kuri urupfu so akabonye ka kabolo ngo menya kuri urupfu nimba ushaka gutandukanya abantu basezeranye imbere y'Imana n'amategeko bazatandukanwa n'urupfu urasikayita rwose yafashe icyemezo aravuga ati wombo ni homboka ni paka mwisho ubundi mama yake twibanire tu uziraherezo urabundi yavuze ka kantu ngo zamukunda mpaka ubuzira umupaka bazana iby'imaka bamubeke ko babakoze uruzira umupaka n'imaka nuko buriya yateye abantu gufata ku myanya ndanga kumerwa irajura ari abantu nzi basubije amerwe mwisaba skate yakoze ze uburyo buriya ari ukuntu atajya akunda guca ahantu ku mihanda yego bakobwa bamukunda kubi ako buranda bizi benshi baraye basubije amerwe mwisaba ariko nawe nanone agomba gushyira pay attention none agomba kumenya ko ari inshingano runaka noneho zabaye ewan hadiko cyane agomba gukaza bitandukanye na kera kwa kakanya nubwo mbizi ko tuba turi mu kazi nago nzi ko azongera kunchata za sana kubweza asake yazaba afite umushinga ari kuzoza so puzzle yola abaraperi n'uburakari ibintu bihurira he ibintu nago nyibyemera ko abanyarwanda barababe bihagije akakanya nago bagikeneye umuntu bababaza niyo mpamvu ubona dusigaye twarigire mu bintu biri soft cyane byorohereye nta bintu byo kurakara ubusa akakanya uraza wowe ushaka kundakarira n'ubundi ari byinshi nawe nabyo bibabaje njye ntabwo nyibyemera ko abaraperi ari abantu ahubwo impamvu abantu bayifata nk'aho turi abantu tugira uburakari tugira ukuri yego mbabona muri make navuga ngo turonete ko tugaragaza ibiturimo ntago njyewe ndi bufata ikintu cy'icyatsi ngo nshake kwirengagiza ngo nkite ubururu kandi njye mba numva ubundi nsigaye nanashima ko mbona n'abantu bose ariko bari kugenda rigari indwara zikiza zidasaba kujya kwa muganga ubu iyo ufashe ukirengagiza ikintu kandi ukibona ibyo bintu ntago Imana ibikunda n'ubwo yabiha umugisha rero nyine kuki abaraperi muri vase zanyu sinzi numva icyo uvuga ngo bebi yawe unyemera kubi undi wawe nzaniye rike epa zo mu gikoni bitch uva imbere udashye ufite speed mu maguru yanjye kuko nakingiwe imbasa mayibobo ku ibarazi niga mwinjyana nazisubije ku idarasa subize ku idarasa ku ishuri yego mayibobo ku ibarazi niga mwinjyana nazisubije ku idarasa mbanga ibebi joro n'amanywa ndi Kigali nazitaye butamwa polisi binazejeri iniga titani brighton tayisoko mura na fiza ncurangira soro twandika mu maka yahinduka nka bible iminsi mike tuba twiyambuye sayiko ngaruka gukamera imihanda nka fayizo ndacyurira imanga nka chick norris baracyari hasi nka baby police iyo mirongo yabo yuzuye ubwoba vuba na bwangu banage muri mondis iyo mirongo yabo yuzuye ubwoba banage nduba aha utracyaza mu kimanga nka chick norris nyine kuki izo voices ziri hard mpamvu ziba ziri hadi kubera iki bebe yawe nyemera kubi wenda ntawe nshyize mu majwi kuri kwinshi ntago ari kwizabamo no kubeshyanya ni ukuvuga njyewe ntabwo njya numva ko umuntu yakwifata akavuga ngo ntago ariko mumuvuze ariko hari nk'umuntu ujya kumva ngo nitugera hatabye nza kubera iteme
iteme turarize sikiraro utuntu se twiza nyine isikiraro akoze tuvugishije ukuri ugiye uri kwambuka ari ugiye mu gatsata nkaranya bwo gugasanga ikiraro cyagize cyacitse ufite sheri wawe muri mu modoka ndereka dufata urugero nka jaja ari kuri sheri wangira gari wowe noneho ubu wakunama jaja kagucaho mpaka kambuka tujye tuvugisha ukuri kuko burya ngiye nkurikira no murongo kundi ndi kumva track nitugera hatabye nzakubera iteme iteme si ikiraro yego wenda reka tubyite ko abahanzi tuzimiza hari nibindi yavugiragamo ako no reka turebe nibiri bugufi cyaburi muntu wari wese yashobora kwisobanukira hari abantu bahiye madabodi bisaba kuba batatekereza cyane sa muntu aragenda ariko yahiye madabodi rero bivuze ngo noneho reka turebere bamwe bahiye madabodi bidasaba gutekereza cyane icyo bari burebe cyane ni amagambo bumvishe muri panchane ese koko ibyo bintu wabikora eh ugeze kukirarana cyane rwose se narije imana kora tanke yeshere wange ndamukunda ariko ibi bintu rwose singiye kubibeshyera imbere ya kamera ya 1010 oya none se rero nyine icyo nari nkomojo no warunakomeje umbwira nge nashaka kuhita nsubiza aka kanya twebwe impamvu bawumva ibintu byacu biri hadiko nyine birimo numujinya turimba ibintu turi kureba story turi kureba aka kanya wowe nimbuje ukanera story uburyo waraye utameranye neza na madam nibyo ndi bugende nka crea nkashyiramo imirongo bitandukanye na bimwe byaba abantu nge ngakubwira ko twari tumeranye neza nabwo nabyandikamo kuko impamvu impamvu nyabone imirongo myinshi y'abaraperi nyine ibiri hardiko Bulldog yari imidirimbo yitwa umubiri urayizi umubiri umubiri wa uramfasha ndagutari nkawe nacyo yagambaza uri gita uri gitangaza ndayizi ne na Slayer wayikoze harimo n'ijwi rya Boston ehe arongera apana dogi nuza Green Pay na Bruce Melody Binganiki. And then Pifra na Bruce Melody nabakoye indirimbo yitwa ngo ubuzima ni bwiza ubuzima ni bwiza ubuzima ni bwiza ndayifite n'amahoro nagira ehe umvishe verse Pifra yaremye muri andirimbo sibyo na Pifra tuzi muri irango naguhaye imbaraga byumva cyangwa imva na nyirayo n'ibindi bitandukanye nyumva kandi abantu babiri batandukanye ariko ku rundi ruhande abaraperi baje kwerekana nk'abantu babarakare kuki ako kantu k'umutima mwiza barimo kandi wanakunda ari aka kanyo uretse abahiye madabodi umutima ukunda ari umuntu utawugera buriya n'umusaza abafite umuntu akunda reka kuko abantu bose bamuciye iruhande uzarebe niyo ari muri krize yasaze cyane hari abantu yirukankana akabana batera amabuye ariko se nta muntu tuvuga ngo uriya muntu ni inshuti y'umusaza yuriya musazi runaka impamvu ni iyihe nta ikiremwa muntu cyose kigira amarangamutima ntago bivuze ko abaraperi kuba bakunze kuririmba ubuzima ari uko bubi ari uko batanakunda ariko aka kanya se umuntu wishimye akeneye guhumurizwa mbwira umuntu wishimye eh yarabikeneye nanone mu buhe buryo kwibyo byishimo bitazahoraho eh kwibyo byishimo bitazahoraho bitazahoraho ariko arabihumurereka ariko arabifite ako ntabwo bizahoraho none se reka nkubaze ari umuntu wishimye nubabaye nende ukeneye guhumurizwa kurushundi nubabaye urakoze cyane rero twebwe abaraperi tuba dushaka guhumuriza babandi bababaye ahubwo tubereka ko noneho ejo n'ejo bundi ashobora kubaho ibyishimo kuko cyane aka kanya kubwira umuntu uri mu byishimo ko ashobora kubona umubabaro arabizi ko bishoboka kuko yamaze kubona ibyo byishimo rero arateganya ko ashobora no kubona ikindi atarabona ariko aka kanya biba bigoye kugira ngo mvishe umuntu wabaye mu mubabaro mu mubabaro kubundi urugero reka nk'urugero uzabaze nka papa cyangwa ni muhora umubaza underground ukuntu yari imeze ntabwo yayibagirwa ariko iyo ndebye hano bapete benshi nyine bahiti covid mba nta nazi mu underground nabo ugiye kubona nkabona izina tu hejuru ntamuzi njye mu underground yego ntabwo wamubwira ko ububabaro ubwanuza ntabwo wamenya agaciro ko kuva mu gatsata ukagera kuri Holygate i Nyamirambo ukishyura studio wagiye n'amaguru warangiza bikarangira iyo beat nakorewemo na Pifra cyangwa ikorewemo na Paxson kandi ariwe wayikorewe uhari ibyo bintu byakoweho Blight byambayeho yewe na papa cyangwa byamubayeho ku inshuro nyinshi byatubanyeho kwanza n'inshuro nk'ebyiri ok ibyawe sasa ibyanjye ibyo byambaho cyane none se byagenze gute wari wishyura indirimbo ukayishyura amafaranga 50,000 warangiza ugakoresha amatike y'100,000 ujya kuyishaka kandi ari muri Kigali nawe uba muri Kigali na studio iri muri Kigali
ukuvuga ubwa underground ni ikintu gikomeye cyane njye n'ibintu njya mvuga njye iri ya studio ya wenda cyonzi cyo twari tunari kumwe wenda kuri kamera nti wagaraga ariko twari turi kumwe dukorira ya nkuru ya Jaras subiza umubaro nari mfite no burakari agiriya nkuru nigeze nyikora mu buryo bwa gatwiko nkuko abandi bantu babikeka nayikoze nk'ukuri nshaka kugaragaza reality n'ubuzima n'uburyo utwese iriya ni story ishobora gutuma buri muntu ware wese yitekerezaho akagira ibyo ahindura mu buzima bwe bwa buri munsi kugira ngo bityo atazigera nahura n'icyaha n'igisa nkacyo sibyo nge nayikoze nyine nka story ikeneye kwigisha societe nyarwanda ntago nayikoze nk'agatwiko nkuko abandi babibonye nk'agatwiko ya kubwa amaherwa navuga ngo ari cyamfashije ari n'icyo yazamuye izina ryanjye kuko aka kanya ari kuba twicaranye izina ry'Imana nke sinjya mbeshya sukubera iri ya boro cyane none rero reka nkubwire wenda we ntitwari tuziranye sinigeze nanakwaka ubufasha aka kanya ari abantu bampamagaye nari narigeze kwaka ubufasha mu myaka ibiri ishize nkubwira grand frère wampaye koko ko mfite impano wamfashije ukansunika ukaba wampa interview nibura nkaca imbere y'iyo kamera kwenda ari amahirwe yanjye runaka nabigiriramo yego kandi rega akambeshya rimwe agakorofone cyangwa akanshyiraho kotse sibyo ariko bakakanya barahari benshi simbavugiye ku ikamera ko barahari benshi bamamagara yego harimo abo nijijishije ariko nabo umutima wanze kandi batwika pe batwika kakanya bari mu bantu batwika mu bijyanye n'izi YouTube zanyu ariko nyine tu kubera ka kantu banyeretse kuvuga rero abantu bikundira abantu bameze neza ariko mu byukuri nge siko bibona nsanga abakenewe kuberwa bugufi ari babandi bababaye bakeneye isana mitima kugira ngo abashe gutekereza neza no kugira icyizere cy'ejo hazaza ko ibintu bari mu munsi ku munsi uyu munsi bishobora guhinduka niyo mpamvu rero abaraperi twisanisha n'abantu bababaye kurusha abafite ibyishimo ntagari uko tuba tubabaye kakanya ntago azigera ubona umuraperi ari gukorana korabo no muririmbyi wa R&B sibyo ariko hari impamvu dura abarakazi nabira rero tubikora nk'akazi ariko akazamo nanone umutima cyane no gukunda abababaye kurusha abari mu byishimo yego hari akantu warukomoje mu kanya uti tukajyaga twishyura indirimbo a beat tugasanga P-Fly abahaziririmbiyemo cyangwa n'abandi bahanzi batandukanye ndabitewe nuko amastudio yari yubatse wenda abakoreye unlimited lick amaze kuhava cyangwa abakoreye kuri barimo ba junior hari ari studio iri hano yagano kuri 40 touch records iri harimo junior na tracks iri na fazo nyine hari ukuru nyine baraperi runaka babagari bo bari kwiberekwa bitewe n'uko nabantu baziranye ya ndashaka wenda byo kutujya mu bindi bintu dusenga basubiza amasi inyuma urumva nabo nshaka ko twinjira kuri Kristo n'ubundi wavuze ibintu by'inkuta yenye hari hakurya sibyo ibindi bitangwa ndashaka nyine twinjiye nyine mbere yaho y'inkutenge umunsi muri studio beat waguze cyangwa bari bari recording usanga idahari yari byagenze gute nkuvuga urumva ngenza underground ntago nzwe ariko wanyatsa amafaranga yawe wanyaca nyine icyo ukeneye kugira ngo nanjye unkorere icyo nkeneye yego ndakigwaye turabyujwe byuje ntago ndibuze ngo ngubwire producer runaka we navugiye aho wende imbere yego ntago mvuye mu gatsata n'amaguru mvuye kanombe n'amaguru ntago ndibukubwire ko icyambere nuko bampageze no kuba nkubonye icyo nicyo ndibuha agaciro aka kanya ariko none wowe nawe bira kuba udafata ko umwanya wanjye ufate kuba nihirinze ibyo bicere Brighton. Yola. Ya nyine icyo nakubwira hari ukuntu uzura underground ugakora beat kandi wenda beat iri gukomoka kuri pension zawe na melody wakoze ya ukaza ugakirea boro ugataha ukuntu ro tukira underground cyane bajyaga bakunda kuturishisha akantu ngo ntago wa recordinga ngo akokanye ngo bisaba ko beat iri bitanu kajya kuyumva kandi mu byukuri beat ahubwo ni watanze ama ideas yose yatumye beat ikirewe bayikreye wari kugasanga bakumvisha uburyo ugomba kugenda ukayirepe tukazagaruka rero hari igihe washidukaga ya beat uri kuyumvamo track ye waniri hit y'umustari mbamwe mu butwemeraga icyo gihe ibyo bintu bikagenda bigwe experience buri hari ikintu njya nceka cyane nk'urugero wenda naba petit ndeka mbifatire kuwonzi nka papa cyangwa kajya kubona ukabona nyine aramanutse nk'abapeti wenda urashaka ko abitwara nk'uko abitwaragaho kera
peti nyine yanagira ute njye mbyita kwihesha agaciro guko witwara gakero turaba stari ko wakwitwara kakanya ako gasaba peti bakaritsi ati ni kuri ya nyine atubwiye meze ni kinyamara mwana njyewe yo nekereje imvu n'umuntu abarahuye nazo ahubwo burya ugiye kubigeranywa nuko wabura nta wasanga nta numwe wasigarana nk'incuti nabundi ugiye wazagireba nibura n'uwapfuye kugutera courage igeze nka national uzamuka inyamirambo n'amaguru kakubwira ati courage musaza bizacamo ariko ikibazo urareba ugasanga nujya kugendera kuri ibyo nta numwe uzabona uzashiduka wenda ari famiye yawe gusa ugahitamo rero kwisekera ariko Uganda ground ni danger umuntu arahemukirwa cyane buri nayo mpamvu njye mbona abapeti bamwe bafata hiti bakazirekura ntabwo babaza agaciro kawe aka kanya ushobora kumbona batangiye kumbona ubu ngubu mu iki gihe ariko ariwo ntabwira ko natangiye umuziki 2014 aribwo bwa mbere ninjiye muri studio kwa Tayiga wahoze muri UTP ya Boro ya ba Rider akorera Rwamagana hari umuntu nabwira ko nageze kwa Fizi 2012 muri Holgate hari umuntu nabwira ko najyaga kwihiringa kuri Super Level iba hariya kuri Dialogue Micho akiri producer rero ibyo ni ibintu byo benshi cyane se hari umuntu abana b'iki gihe uzana bibabaze bano baish Kevin nabandi numva harimo umuntu ziba busy bibre brain shazaze kabisa nzahita nemera ko umuntu yirinze ariko nyine ugasanga umuntu arazi ba Chris cita bakorera iwabo mu muhima kera Shane Breeze ataranamenya na production zanuza za bridge ba first boy bakiri muri noza mu bisumize ariko nyine abana bajeje ubundisha baje muri mwayo naje turabo muri antiquite ariko ibintu birangira bihwaye mahwi nyine ariko gusa nta akonde twabigira gusa icyo nzi cyo nuko sometime buri muntu agira igihe cye ya no kuvuga ngo wenda nange izi saha nemera ko ari ibyaye cyane ko nzi ko mbarusha awe tunganya aha mu nkuta enye wavanye yo EP Zinedine Zidane niko yitwa ni Zinedine Zidane kabisa aya ni Zinedine Zidane ariko wamutwe yakubise materazi urakoze cyane ngo ntera pirera manega nka roba na kipa nkashyira umupira mwiza abafana bapfanda bahorya nitse ko nibyo mora mbaho ubutamu ndi Zinedine Zidane ndi Zinedine Zidane ndi Zinedine Zidane nta musimbura ngira wala kipe ndi mihori iyoboyeze ninjye kapiteni Mio Brasa ninjye rori modo watwaneye ma ceza mpaka nkanatsinda final uwo mpaye pasa ajya guserebura stadira tigiti yo neye kufa subiza yamerwe nti wabona ngura godio yanjye ni sikari bebe mfite umukoca ari we bete kofi nagajya tuza ntarabone tsinze myitozo myinshi njye nubaha akazi kontarirangira mitansinye ndi bebe ndacenga nkatuza nka shota navuze induru nyinshi ugafana yinjira isohoka nka ramprasoma bebe woni Zidane si Maradona iyo ni Zidane iyo niyo EP iyo EP rero uzasangwa n'izindi boro akazi ngo bebe kuki ubunyi giraho Maria kanico na yo kurari mihana ndagusaba akazi ukankatira kandi yoroka ikimoma akagusabye ukamuha gumumakanire ntaribi nanajya imihanda nkasumba kubiro kuti nginga muri njye niyo ndahiro kayanjye nyanywema gacupa kwa myasiro ngo mfite uburambe ku kazi baby don't worry nushaka ureke inkuru za bumpesa mani katira kimomo kuko nta kazazi iwawe muri cemba nahagira muhazi nago twara mpa kugeza iyo ujya nta Ferrari nkagera ku kazi nzindutse my baby ushatse na kora 28 sinkeneye umusimbura ku kazi kanjye unyizeye mabuja sinarya ruswa customer care ntangita umugaruka gukoresha iniga nkanje ntangaruka nako nawe ndabibona yuko wisanura baby kuki ubunyi giraho Maria kandi nco nayo kurari mihana ndagusaba akazi ukankatira kandi iyo araka gusabye ukamuha go mu makanire ntaribi nanajye imihanda nkasumba kubiro kuti nginga muri njye niyo ndahiro kayanjye nyanywa magacupa kwa myasiro ko nakazi none se ako kazi ndikubona body language yawe ndikubona body language yawe ngo nakubwira ngo ati maya kazi harakabiri gusunika igikuta niki
nukuvuga ibintu byose umuntu abakora yari mu kazi wafokasinze ku kazi ubugomba no gushyiramo imbaraga rero ndi kugaragaza ko ibintu byose ubugomba gushyiramo imbaraga n'umurava kuko hari aho mvuga ngo unyizeye mabuja sinarya ruswa customer care ntange tumugaruka niyo naba ndi umukarane nimba ari imifuka itanu nkaba nshobora kuba natera mini cyari mwe hari uwakaje akayiterurira kane urumva ko amaze kongerera icyizere niho mpamvu rero ku kazi kanje nsaba ni yamina ko byuzanagaruka oya ibyo byo wenda ni ndirimbo cyangwa siroke wo mu Rwanda ya nini ni the rock nuko byora nkahita mvuga rock puzzle yola abatanze ikiganiro kuri Jaras TV ngirango nabantu bacyakireba ikiganiro kiza cyane hariya mu mutenye niki kintu wakuyeyo nk'imamba abantu batazi nubwo utabifuzwa kujya gushaka mu mutenye kintu rero nakuyeyo nk'imamba njya nkunda kubwira abantu ko njye ntarindi ishuri nzongera kwiga ibintu byose nabirangirije hariya ubu ngubu ubu ni mfite degree ya professor urabizi ko nakubwiye ko umuzigo n'ubundi nari kuzakorana n'umusaza Jay bo wita professor iyo professor njye kuyandika nuko nabonaga iryo ranka amaze kuryambara ariko noneho ndashaka no kuryambara mu buryo bwa hip hop ariyo mpamvu nshaka kuba no bana bazama icyubahiro nkwiriye bakansanga mu rugo bakarinshyiriraho kuko ryo ntago nzaryiyambika kuri inshuro ndashaka ko bazarinyambika ko mbikwiye kuko numva panshane ndi kurekura aka kanya zitandukanye na panshane narekuraga narava ku ishuri rero ari ku ishuri imbere na mbere icyo naciye kugira ngo njye kubona iyo degree natsinze isomo rya mbere ubundi faculty nize iba yita ubumenya muntu muri make kera bayitaga science zimene kera tukiga mu bintu bya Francois Chon noneho rero ikintu nshaka kukubwira njye nize ubumenya muntu nubwo umuntu ari mugari ariko icyo nzi cyo aka kanya ubunza umuntu twajyana n'umuntu twasigana njye nkabangira ngo nanigisha n'abantu bakurikiye 10 to 10 TV ushatse aho kugira ngo ugende wowe usanga umuntu wategereza ahubwo uri kuza ugusanga ni wowe wawe uri kuza ugusanga niyo nshuti yawe nasanze ba bantu twebwe tugenda duhunga dusanga abandi ari abantu batwibuka twageze mu gihe cy'amakuba buriya bibiliya ayemera cyane nasanze biri yari ibintu ivuga kandi ko kukabibona mu gihe cy'amakuba ba bantu bona bakuri bugufi nibo bawe ahubwo abandi we wagiye usanga nta numwe kwibuka icyo kintu rero cyamuhaye mbere na mbere icyo namenyeyo kumenya guha agaciro umuntu uzo nsanga kurushongewe ngenda nsanga ikindi kintu cya kabiri namenye kwakira ikintu icyo ari cyo cyose mu buryo kijemo ubwari bwo bwose habasha kuba nacyakira nkavuga ko akukanya ubwo niko byahiswemo kungomba ikinyarwanda kiri very complicated abantu batumva ngo niko byahiswemo babyumve nabi kiri very complicated none so akakanya ushaka kuvuga ngo uri gukora icyo akakanya nk'umuntu aguhamagaye kuri telefone akakubaza tara akakanya uri gukora se yakubaza ariko mu kinyarwanda kizaza tavuga uri gukora iki buno hari nawe ukahita umusubiza tububuno ndi mu kiganiro na Brighton oya icyo kinyarwanda ntabwo kibaho wallahi icyo wapi noneho okay ari twikomereza ni ukuvuga rero aka kanya njyewe mba numva ko ikintu ya nimba imvura iguye kandi naye nambaye umweru ndiko ibyo kwirwa ntekereza ngo kukivu hatavuye izuba nyine kandi ari uko byahiswemo nuko bigomba kugenda imvura yagombaga kugwa ahubwo njye sinirebewe ikindi kintu namenye turikunda cyane bantu turikunda cyane noneho rero hariya niho nabiboneye buri muntu burya kurura yishyira ariko burya hejuru y'umuntu aba hari undi hejuru y'uburwayi aba hari ubundi burenzeho hejuru y'imyaka ibirukatiye aba ari venisenke ariko ikintu kikwereka ko abantu twikunda na dushobora kuba turi kumwe nkatiye imyaka ibiri mbuze ari amezi atandatu nko nahe njye wowe ukaba ukatiye imyaka 25 wenda umaze nk'ukora itatu abara 22 ngo utahe ariko ukajya kumva turi kubuka tuvuga ngo mana yanjye ngo ubu koko y'amezi atandatu azarangira nahe kumbe wirengagije ko njyewe nsigaje
imyaka 22 njyari umuntu aratwara inshuti nahanze ariko natake tutakivugana yaracitswe abura amezi abiri ngo atahakoze umwaka umwe nje nka 10 nkabara buryo nzata muri 2030 turi mu kwa 8 cyane naramuhishe ko naburanye ari ngiye kumva ngo buko ko mu kwa 9 bizagera habura iminsi 22 ngo ataye njye ndi kubura imyaka 8 ngo nzataye agahinda karanyisha ruti ihanganye waryo umuntu namenye rero urumva icyo giye ubanye nubwo bubabara ubasha kubana n'ububabare akanya nije kubana n'igikomere mbere yuko mbona muganga ngo abe yamfasha nicyo kintu nigiye iri yasi ya hariya nsiya tafye nyine ugize kuyimba bati reka nigumire gereza aho nazabona indaya nibwo zinkoresha dega yumva iri yasi ni isi yacu yiturimo ubaka kanya isano yabyo uko ari bibiri ni iyi isano yabyo guhangayika cyo ni ikintu haba hano kirahaba kanuma indani kirahaba wenda hano hanze aho bitandukaniye nuko ushobora guhangayika ariko umunsi ku munsi kugenda uhiga niyo tahirwa uyu munsi ariko ejo bikazakobaho ukaba wabasha kubona kimwe wiyimye cyaguteye guhangayika ariko none hari kuko nta muvomo ibihari ushobora guhangayika uyu munsi n'ejo n'ejo ubundi bikazarinda urangira usohotse uhangayitse kuko hari umutipe umwe inshuti yanjye bitashema yajya gakunda kumbwira ngo ariko pazo we ngo dupfuye nkazambwa ngo umuntu w'umugabo imyaka 30 ngo yifuze ibirayi we ngo yifuze ibiryo ngo narabyihaga urumva icyo nicyo kibazo kiba gihari ariko ubundi hose n'uguhangayika ari ubuhangayika kuvuga ati nzataha ryari kandi mu gihugu naho nyeka ko umuntu abahangayitse nawe abaza avuga ati ndaryo ute ndabahute ndambarute muri macyo urebye akantu gahureyo nuko nyine umuntu aratekereza arahangayika ikindi kintu nabonye gifite aho gihuriye n'ikintu cyangwa hanze nuko nasanze ubuyobozi bwa bwubakitse nkaha no kuva kuri njyamo nama y'umurenge gitifu paka kuyisiba kandi umutekano urahari abayabarapi abayabasekirite urumva se ibintu byose batari nkaha mu gihugu arantu babihuriye Jay mwandikanye indirimbo professor hari amagambo uyibuka wo ku ruhande rwe yaba yaranditse nyine harimo amagambo yavugaga ko ngo impamvu yita professor nuko abasha kumva bababaye ngo kuko burya igitekerezo kizima kiva mu bantu bababaye kurusha umuntu wishimye ngo umuntu burya yishimye nta gitekerezo yago ngo icyo yagwa cyose kiba ari ikibyishimo yirengagije kubabaye ngo ariko impamvu ye yita professor abasha kumva abababaye akaba ari nabo babana ko ari bo batanga ibitekerezo bijyanye n'isanamitima no kwiyakira we muri wowe ubwute ni zimwe muri punchline nk'ebyiri nibuka line yanditse muri punchline yari yanditse igitero cya gatatu ya professor mwaranja indirimbo ndakeka ari kumwe na Fizi na Jay wenda nabandi mwabanaga muri ya club ya gitari ubwiye wagiyemo mu gitari wabonaga bimeze gute turimo murimo kwaranja oya kuko nago mugeze mu oya nibyo ya twarere urumva ubundi njyewe indirimbo narayanditse ndi kumwe na Fizi ifite verse byi rimwe turahantu inyuma turi Fizi afite piano ari kuyincurangira umusaza araza arangije nyina arayumva agaraho ngarumva yarasanze turi muri practice ntiyatuderanjije yarahagaje arumva araje dusoje tabaza Fizi ma Fizi iyi bore izi punchline mu peta ari kuye niziwe ambwira ati niziwe niyo wazanditse ati tumpeti no muhanga mwana tibolo walaye dutashye tusuye tekereje tendamurabo arambiye ati tibolo dutashye kubera ari umuyobozi wigeze kuza aratubwira ati mujye mugerageza namwe mishakemo ibisubizo buno buroko tubukore giprofeseri ubwo rero nanye ndagenda nkatekerezaho nsanga koko bikwiye gukorwa bu profeseri nibwo nahise mbyandika nawe rero mukumbaza ari kunsobanuza nyine ahamita mubwira aho igitekerezo cyaturutse tabwira ati ndabikunze tuzabikorane ka iboro dutashye twayikora niko kwita mfata icyemezo nkuvuga ati umusaza tugomba kuzayikorana urateganya kuzayikora gute yo kuntu nabipangaga urumva naga ari ibintu nshobora kwita mfatira icyemezo ngo
naciye ku muryango afite umuryango kandi ukomeye nshobora kuba nabikora yakakanya ndabitangaza ariko sindagira amahirwe yo guhura nabo hari abumva ko gutaha kwa Jay Polly ushaka gukoresha mu nyungu za okay nange niyo mpamvu rero mvuga ko ningira amahirwe ahora n'umuntu wo mu muryango we kandi akaba ari umuntu usa nkwagarira umuryango nibwo byambera byiza ko inshuro nyinshi mba mporana na bisaba Imana izamfashe mpore nawe ufite n'amareme muri harya yitwa Jean Maurice Jareme ewera Jareme Maurice tuzahure nibura mbe mba mbona ari we wamfashe wenda niwe ushobora kuba ufite amakuru menshi n'uhagarira umuryango gusenyeka ko ari we nkaba namusaba nibura nkaba nabasha gufata ko iriya yo nzayikora mu rwego rwo kumuha icyubahiro ako noneho musobanure mubwire uko bimeze muhe na proof yewe n'ibiriko n'ahantu bifatika nabo yabaza wenda twayibanye hariya noneho ku rwego rwo kumuha agaciro nzabe nafata amwe mu speech nkuko natangiye mbikubwira ajya avugira mu itangazamakuru cyangwa ku mastage bayankatire bagende bayanterekera muri verse ya gatatu ubundi professor irunning ari kumusaza arimo umurage Jay Polly yasize puzzle turi gusoza awubonate ndetse nawe arifuza ko iyi hip hop isiga murage ki ese koko iyi hip hop ikomeze kuba yanjyana yuko abayikora badasobanutse urumva nimba barakoze ishene je akaba yarakoze ishene pifa akaba yarakoze ishene mashoma akaba yarakoze ishene Green P yaish Kevin Shari yeah hena bandi byatu na hato tugira gutya kwa kabuga na hehe cyangwa kuri brigade yeah okay ndanabyumva wikigora ari icyo ushatse kuvuga njyewe ikintu mbona kimwe kurusha ikindi uwageze ari ntaga ibyo binakirwa byibaza hago kiriya gipango abantu bakigize bose nimba ari 100,000 rugero hago kigizwe n'abaraperi gusa kigizwe n'abandi bantu harimo n'abandi bantu bakomeye cyane tuzi bafite ama titarenza no mu gihugu rero no kuvuga ngo ntago kujya hari ahubwo se kuki batabibara ko nkuko nabasobanuye hip hop ubundi hip hop cyangwa se rap ari amagambo uko ari atatu ibisobanuro byayo ni rhythm and poetry ni injyana n'ibisigo sibyo ariko ibyo bisigo hagari bya bindi byo kuvuga ibintu bitariwe umusizi ni umuntu ufata ikintu akagikereye uko kiri akagishyira historique niyo yaba ari ikintu kitabaye urakoze cyane ariko usanishije nibyo ujyubana aha none rero icyo ya nukuvuga ushobora kubikora mu buryo bubiri ushobora gufata history wumvishe yabaye kuri mugenzi wawe ukayikreya hari nibyo ushobora kubuza ko bijya bibaho ariko nta uzi byabayeho nabwo ukabikreya ukabidevelopa bikavamo history imeze nk'iyabayeho yego rero bivuze ngo akakanya nukuvuga urugero nyimba warabonye nka karaga poeme nandikiye hariya kavuga ngo nari nkiri muto nkina football nshyushye nk'amavuta y'ubuto mfite impano ya data mbese ari njye mbuto we na mama na ntonganya za hato na hato nuko nkura neza nkunzwe n'umuryango nacyo mbura n'umutungo niha nkiha ububasha bwo gufungura igikapu nkiba abambyaye mbababaza nkabikora ubudasiba ndi umuginga ariko mama nta mujinya amoza y'impanuro arebe ku isi nayimenya ubuzima nabutinya njye nguma nkina ubundi nyuma nsitara ku isima ubwo hari umukinhuzi ikipe nkinira niyimena nta noma abafana baze bujuye na Dorothea yaje yaretse kuvoma dutsindwa igitego ngiye kugwa mbora nshinga defense nkosora uwa kabira nkurura mba ntangiye amateka ngiye gushota umurundi umupira muri godi urafatwa ndasakuza ndataka nibwira ko nawe ugomba kubimenya waha buraha burateka ndarya ndaryama mbyutswa nkomangwa nkangutse nsanga ni mama ati mwana wa ndese nibirebira ariko ikintu nashaka kumvisha ako kantu ntaga ari story ese ka kuryoye cyangwa karabiye aka kanya ndi kuvuga ibintu bya fake biraho ngabyo uruko ntago byakuryana ntawakwifuza no kuza kubyumva ni ukuvuga ngo rero abaraperi twe ni ukuri ni story yabayeho cyangwa itarabayeho tukayidevelopa mu buryo bushobora kuba twisanishije n'ubuzima tubona umunsi ku munsi naho ubundi kuvuga ngo kwisanga hariya se ubundi kuki batumva ko atari uko twananiranye ahubwo impamvu ni uko twasanze ibyo turirimba cyangwa batugomba gusanira imitima uyu ni umuhamagaro
numuhamagara twahamagariwe niyo mpamvu uzasanga abaraperi benshi turi abana b'abatambyi ni ukuvuga ngo rero ikintu kimwe nashakaga kukubwira akubwa impamvu dukunda kwisanga muri bya bibi muri cya kintu kibe benshi baduciraho iteka gufungwa ntabwo afunga umunyabyaka kandi nageze muri gereza ariko akanye nitwa umwere nabaye umwere habaho gukekwaho kandi gukekwa ni ibintu bisanzwe ariko icyo mvuga cyo nta n'umuntu udakosa ahubwo ikibazo ya minsi y'umujura 40 bitaragera nagakakanya njye Patrick nawe na kiriya kibazo nkweta nkatirwa imyaka 10 nagari njye umuntu wananiranye njye umuntu wananiranye se kwise ubusaba zira viole nibo barongora abana batoya cyane hano hanze cyane hari igihe rero ubutarafatwa ariko umunsi wawe nawe urafatwa rero kuba igihe cyanjye cyageze nkafatwa ikumva ko ari njye wananiranye hariho n'abandi none ndi mpamvu ituma tujyara kuki badatekereza ko nababwiye ko tuba turi kumwe n'ababaye n'abaciriritse tubakura mu buzima tuzaririmba bwafasha sosiyete yayo yose niyo mpamvu rero inshuro nyinshi n'ubundi usanga badusanganye n'abandi baciriritse natwe tukajya muri iyo kategori Pazwe ikibazo cyane twita dusoza hari imvugo tujya twumva hano hanze ababyeyi bajya bifuza ko abana babo babananiye bajyanwe iwabo cyangwa ko bafunga ndashaka uyu munsi pazo kubyari sibyo nawe umubyeyi nkuko papa wari umubyeyi wakwifuza ko pazo nk'umwana wawe yarakunaniye yajyanwe iwawa cyangwa ko yafungwa kugira ngo ahinduke arijya wa mugane mbonye butsa neza uravuga ngo inkoni ivura igufwa ntivuna ingeso ivuna igufwa ntivuna ingeso nuko inkoni ivuna igufwa ntivura ingeso ntivura ingeso nuko uvuga rero umunyarwanda cyo mugane ntago ari yasaza akakanya wowe ura nuwe mfata ukanjyana ahantu uri butume nitekerezaho cyane cyane kandi nonono nyuma yo kwitekereza naye kubona recuperation runaka nkeneye cyangwa se ntari bwongere kubona n'undi muntu akakanyerega ngiye nshobora guhinduka nshobora kuba ndi mubi ariko nahura nari mwiza twaganira nkahinduka ariko asa akakanya nunshyira muri bagenzi banjye duhuza ibitekerezo tunagana kimwe reka mbyite babi nkanje nzagira se uguhinduka muri njye hahinduka hariya ujya agahinduka n'uwari kuzahinduka ariko ntago ari hariya umuntu ahindukira akakanya ibitekerezo byanjye ndi kuguha cyangwa uri kuma bishobora kuyimpindura cyangwa bigahindura uri kutwumva rero ngiye uko mbyumva ahubwo sinumva uburyo umubyeyi yifuza ku mwana yamuva kure ari we wamubyaye ari we yamujya kure akaba ari we wakamuhindura kumva ko yahindurwa n'undi muntu icyo bintu ntago nkunze kubyemera ahubwo n'umuntu ubyifuza burya mba nifuza kuba namenye ubwoko bw'amaraso ye n'umwana hari igihe mba numva ko bashobora kuba badahuje yo dusoza indirimbo n'ibihangano bisanga hehe barayisanga kuri YouTube channel yanjye ni Tiny Brighton Official yo wana bakoreshe yabakore na subscribe ubundi bintu bibashe kugenda neza uyu mwaka ubo wakazi nk'uko twabyiyemeje nabo ubwabo kuva bundi akakanya umuntu wese ukurikiye 10 to 10 TV yamaze gukora share kwanza banza koresheye kuri 10 to 10 TV akore na subscribe narangiza yitareba hasara akantu muri buze kwashyira inyuma y'iyi nkuru nzi nawe yitabasha kubikora nk'uko abikogenje hejuru ubundi ibintu bibashe kugenda neza wane none ikintu nzi kimwe nuko abantu bakurikiriye ibo iyi 10 to 10 baba afite amakuru yose afatika y'igihugu niyo bagurisha televiziyo ubundi njye mba numva umuntu wakoze subscribe hano adakwiriye gutunga telefone ifite yandro iri internete mu rugo cyangwa adakwiye no gutunga flat none se kwa makuru yose mwamwayabaye ubundi baba bari mu biki ubuno ubu buno mwa muri mu biki ariko ubundi nabi nyumva inyuma ya kamera baranyuma niba banyuma banyereke ko turi mwe kumanika amaguru munyereke ko turi mwe ko nako na maboko mba navugishijwe hari iminsi myinshi nagera hano eh ariko ikintu nashakaga kukubwira ubundi babikore babyikorera babikunze n'umutima mwiza kandi ikintu nzi iyi televiziyo ikurikiranwa n'abantu bafite ubwenge gusa ntago ari nk'aba bantu nakubwiye nzashinga butike nkashyiramo amarobo y'ubwenge hari abantu mba mbona batagira ubwenge nshaka kuzashinga butike nkazajya mbakopa amarobo y'ubwenge ukazanyishyura ubona bwagiye kugihe ariko nanone hari nabo njya mbona bajya handi bakurikira izindi TV bari abantu nabo mba mbona barayobowe agaciro barabufite ariko bayobowe agaciro kabwo maze kuba ubwagurisha ndashaka kuzashinga na busheri ndabazi babayeho nk'abashi nkazajya mbasigira nibura ubwenge buke ku kanyama bakabasha kwirira ubwenge buzaza bose bakore subscribe kuri 10 to 10 ubundi rero nababwira ngo nanjye naramaze kubikora
ni wa muhungu utandukanye Brighton OG Nike Peace Kibamba Sultan mwana zinza ban umwana bashaka guhangara ari ndahangarwa mu guhanga wipoke se mari pocket rabisra gusuhuza niwe siwe yuhi general umuhungu icyuma cyasagutse ku cyuma cy'umuzungu ubundi mwabagaho gute mba mfunze bukwasi nkomeye bwuma iyo nakoze subscribe kuri 10 to 10.